Yesu ashimwe bene data, nongeye kubaramutsa mwese mu izina rya Yesu, umwami wacu. Dukomeje kuganira amagambo y'Imana dusanga mu gitabo cya kabiri cy'abami, ibice 15 n'ibice 16, igitabo cy'umuhanuzi Hoseya igice cya mbere, ndetse n'igitabo cy'Abaheburayo mu gice cyaho cya mbere. Nkuko tumaze tubibona mu gitabo cya kabiri cy'abami, bice 15 ndetse n'ibice 16, hakomeza hatubwira iby'abami bategetse Isirayeli, uko bagiye basimburana ku ngoma. Hano mu gice cya 15 havuga ibyo ku ngoma mwami Uziya, hagakurikiraho n'abandi bagiye batandukana bagasimburana ku ngoma uko buri wese yasozaga manda ye cyangwa se igihe cye, agasimburwa n'undi. Ndetse no mu bice 16 cyo atubwira ibyo ku ngoma ya Ahazi. Ikintu kigaragara muri ibi bice, isomo ririmo nyamukuru, harimo ibintu bibiri by'ingenzi nabonyemo bihuriweho. Nuko bagenda bavuga ku mwami uwo ari we wese, umwe bakavuga ngo yimye ingoma akora ibishimwa n'Uwiteka, amara imyaka runaka arasaza. Undi bakavuga ngo yimye ingoma agezeho akora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Mu myaka yamaze ku ngoma yakoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, cyangwa akora ibyo Uwiteka ashima. Urugero nko ku murongo wa 24 ku gice cya 15, uyu ni umwami, wenda iyo uhereye hejuru ho gatoya ku murongo wa 23, uravuga ngo mu mwaka wa 50 wo ku ngoma ya Uziya umwami w'Abayuda, Pekahiya mwene Menahemu yimye muri Isirayeli i Samariya, amara imyaka ibiri ari ku ngoma. 24, ariko akora ibyangwa n'Uwiteka, ntiyareka ibyaha bya Yerobowamu mwene Nebati woheje Abisirayeli ngo bacumure. Ibyo ni iryo jambo navugaga rivuga ngo bamwe bagiye bakora ibishimwa n'Uwiteka, abandi bakora ibyangwa n'Uwiteka. Mu myaka yose bagiye bamara bari ku ngoma, ikintu kirimo gikomeye ni iki? Ni ijambo rivuga ngo igihe turiho tugikoresha gute. Imana iba yaradushyiriyeho, yaraduhaye uburyo bwo kubaho aho duherereye hose ku isi, hirya no hino mu mpande enye z'isi. Umwanya ufite, igihe ufite, ugihumeka ku mwuka w'abazima, kuko kuba uhumeka ku mwuka w'abazima nicyo gihe cyawe ufite cyo kuyobora ubugingo bwawe, nicyo gihe ufite cyo kuyobora umuryango wawe, nicyo gihe ufite cyo kuyobora cyangwa gukoresha cyangwa kubyaza umusaruro umwanya ufite mu kazi akariko kose, mu nshingano waba ufite izo arizo zose. Ndagira ngo muri iki gice cyangwa muri ibi byiciro by'aba bami twagiye tubonamo, uhitemo icyo ukwiriye gukora. Imana iba yaradutoranyije cyangwa yaradushyizeho kugira ngo tubashe gukora ibituma isi ihinduka iba nziza iba nzima. Ubwo buryo Imana yaguhaye uri kubyaza gute umusaruro? Nibyo bibazo tugomba kwibaza kugira ngo tutaba nk'abami bagiye bima mu Isirayeli bagakora ibyangwa n'Uwiteka. Rero ndagira ngo buri wese mu nshingano afite, uri umwami ku giti cyawe, uri umwami w'ubugingo bwawe,
uri umwami w'umuryango wawe niwe ufite umuryango. Nuta ufite umuryango uri celibateri cyangwa uri wenyine, uri umwami w'ubugingo bwawe. Hari icyo Imana izakubaza uzaba warakoze ku ngoma yawe, umwanya urimo mu gihe ufite. Imana idufashe cyane. Reka uhitemo igikwiriye cyanezeza Imana, kuko ni cyo Imana igushakaho. Ijambo ry'Imana mu Baheburayo igice cyaho cya mbere, ni amagambo meza yatubwiye icyubahiro Yesu arusha abamarayika. Akenshi abantu bajya bibwira yuko abamarayika ari abantu bakomeye, bari mu ijuru hamwe n'Imana. Nibyo koko barakomeye, ariko Kristo hari icyo arusha abo bamarayika. Kuko hari bamwe batangiraga gutekereza bibwira yuko cyase bigereranya na Kristo, ariko Kristo hari icyo yarushaga abamarayika. Mu bice gice cya mbere cy'Abaheburayo umurongo wa kane avuga ngo amaze kurusha abamarayika icyubahiro, nk'uko n'izina yarazwe riruta ayabo. Mbese ni nde wo mu bamarayika Imana yigeze kubwira iti uri umwana wanjye, uyu munsi ndakubyaye, cyangwa ngo ivuge iti nzabasa, nawe azaba umwana wanjye. Umurongo wa munani, ijambo ry'Imana ryavuze ngo ariko iby'umwana wayo ibyo yarabyeruye iti intebe yawe Mana niy'iteka ryose, inkoni y'ubugabe bwawe ni inkoni yo gukiranuka. Umurongo wa cyenda, kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome, nicyo cyatumye Imana ariyo Mana yawe igusiga amavuta yo kwishima ikakurutisha bagenzi bawe. Icyo ni ijambo ry'Imana. Hano ni Kristo bavugaga, kuko yakunze gukiranuka akanga ubugome, nicyo cyatumye Imana imusiga amavuta ikamurutisha bagenzi be, abamarayika bandi ikamushyira hejuru y'amahanga yose. Imana ishimwe cyane. Natwe nidukiranuka tukanga ibyo gukiranirwa, tukanga ubugome, tukanga ibyaha, nta kizabuza Imana kubana natwe, ikatugirira neza, ikadusiga, ikatuma, ikatwambika icyubahiro cyayo. Iyo duhagaze mu gukiranuka kw'Imana, Imana iraza ikabana natwe muri byose. Ndakwifuriza kuba umuntu ukiranuka, kuba umuntu wanga ibibi, kuba umuntu wumvira Imana ndetse ukagendera mu bushake bwayo, kugira ngo ubashe gukora imirimo myiza kandi ubashe gukora iby'Imana yishimira, nk'uko Yesu yemeye kwitanga ubwo abamarayika bandi bari babitinye babihunze, ariko Yesu aritanga yemera kuza gupfira abantu. Ibyo ngibyo bituma Imana imushyira hejuru, haleluya, kuruta abandi bose, kuruta abamarayika, kuruta ibizima, kuruta abantu bose. Kubwo yemeye kwitanga, yitangira isi, arakwitangira nanjye aranyitangira, byo tubona ubugingo buhoraho. Ibyo rero niko gaciro Yesu afite. Yarushije abamarayika, yarushije ibizima, yarushije ikindi cyaremwe icyo ari cyo cyose, kuba yaremeye kwitangira abantu, kuba yaremeye kubakunda akabibereka. Ibyo rero ni ikintu gikomeye cyane, natwe tumwigireho kandi atubere urugero rwiza. Nibyo mbifuriza mu izina rya Yesu. Amen.